duherukana uko Sano yari amaze gusoma Iriza, inako kandi papa Sano yari arimo kureba ari hirya. Juri akibona ahita arakara maze ahita yikubita aragenda atavuze. Ubwo Sano yarekeye gusoma Iriza maze ahita amubwira ati ndizera ko ahise abyizera. Ubundi ni gute Juri yumva yuko n'abanyimukunda kandi mfite umugore? Papa Sano ati ndatekereza yuko yemeye, ahubwo reka muvugishe, sinshaka yuko ajya akomeza kubatesha umutwe. Papa Sano yakurikiye Juri maze Iriza abaza Sano ati none se wowe unsomye ari nde ubikubwiye? Sano ati hari uwo nagombaga se kubibaza, si uri umugore wanjye? Iriza ati ariko sinkundana nawe ku buryo wansoma, uzajya unkorera ibyo ushaka byose kugira ngo wemeze uriya mukobwa nkaho ngenda igikinisho cyawe. Sano ati ese kubyegereje umutima cyangwa wumvise ari byiza nongere? Mika ati rata wabona yumvisha ari byiza kuko ni n'ubwa mbere umuntu amusomye. Iriza ati ubizi ko se niba ari ubwa mbere umuntu ansomye? Mika ati nta muhungu n'umwe wigeze ukundana nawe rega ndakuzi, n'abagukunze ntiwaboneraga umwanya kubera yuko wanyu batakwemereraga kugenda uko ushatse. Sano ati bisobanuye se ko ari njye wa mbere umusomye? Mika ati ni we kandi rwose ndabizi aranabyishimiye. Sano ati yego rata, mu mutima we ari kumva nakongera nkamusoma. Iriza ati ndabiyamye. Sano ati nturakare, mwe mugumye aho ngaho ndaje mboherereza umuntu abatware, ngiye kujya mu kazi. Iriza ati oya, turajya gutega bisi. Sano ati si ngombwa, ikindi kandi bisi haba harimo nyine abantu benshi, ushobora kugiriramo ikibazo ntihita ubona nyine ubutabazi bwihuse. Ese ubundi mbwira Iriza, ibyo kuza hano byaje gute ko nagusize mu rugo urwaye cyangwa wari unkumbuye? Iriza ati nabase ngukumburamo ibiki, twagiye gusura papa wawe aravuga ngo tuze tukurebe. Sano ati okay nta kibazo, murindire umuntu ngiye kuboherereza abatwari mu modoka, ubwo turasubira mvuye mu kazi. Sano ahita agenda. Ubwo Mika abonye Sano agiye ahita atangara cyane ati mbega ngo umuntu arasoma undi we. Iriza we mbabarira umbwire ukuntu wumvaga bimeze. Iriza ati niki se kidasanzwe? Nta nubwo nshaka kubyibuka. Mika ati genda wibeshya, turi twenyine rega Iriza, humura ntago arabyumva kandi rwose wanabyishimiye, ahubwo mbwira ukuntu byari bimeze. Iriza ati simbizi nyine uko nabikubwira, gusa ntacyo byari bitwaye. Yansomye nyine numva muri njye ndahindutse, numva nta kindi kintu cyiza nigeze nyine nkorerwa nk'icyo ngicyo. Mika araseka ati nari mbize rega, mwebwe muzakundana. Iriza ati nta gisekeje Mika, ibyo gukundana rwose byibagirwe kubera yuko njyewe naho muriye n'uriya muntu. Ibaze ko abantu banatekereza ko ari amafaranga y'inshaka, ubwo se urumva dukundanye kuko byanyabyo amagambo nayakira, sinjye uzabona rwose duhanye divorce. Bakomeje ibiganiro byabo maze bubiriraho, barangije bahita bataha. Tugarutse kuri Juri ari kumwe na Yanise mu rugo kwa Yanise. Juri abarimo abwira Yanise ati musaza wawe yambabaje, nta na rimwe mba nshaka kwizera yuko biriya bintu rwose ari ibyanyabyo, ariko ntabwo numva ukuntu yatinyuka kumusoma rwose imbere yanjye. Yanise ati none se Juri wabuze umugabo gusoma umugore we ngo nuko uhari? Juri nushaka rego byakire Sano yamaze kugenda. Juri ati ariko ndamutwitiye Yani. Yanise ati ndari kutwite ni ya Keri, ntabwo ari ya Sano. Juri ati ese ndushaka kubimenya, ntabwo uzi yuko umwana amenywa na nyina? Yanise ati reka mwihorere gusa nyine icyo ngusabye ntuzateshe musaza wanjye umutwe. Juri aramusubiza ati okay, mureke nta kibazo akomeza amere neza n'uriya mugore w'umuturage, nanjye ndahanganicwa n'agahinda. Ariko ubundi Yani ko numva wagira ngo ushyigikire uriya rugo. Yanise ati ariko njye ntacyo mpomba, nta n'icyo nunguka, ko bakundana se n'imbanga bizatuma barekana. Sinishimiye ko musaza wanjye yashatse umugore nk'uriya, ariko nyine nanone sinzamwanga kubera yuko ntacyo nabihinduraho. Bakundane rwose nta kintu bimbwiye. Juri ati ntacyo bikubwiye,
ariko njye hari icyo bimbwiye. Yanise ati Juri turi inshuti ariko uzakurikira ikibazo musaza wanjye ntabwo uzankira. Wamuciye inyuma nkomeza kugushyigikira ariko uzagira icyo ukora maze ukamubabaza uzambona. Juri ati kuki se nababaza musaza wawe? Nababaza ahubwo uriya mugore we. Yanise ati ibyo ngibyo ntabwo njye bindeba, gusa ariko ushatse watuza pe ukemera ibyabaye kuko nta kintu rwose uteze kubihinduraho. Juri ati tuzabireba. Bakiraho mama Sano ahita yinjira maze Yanise ati mama rinzi yuko wasinziriye, hari icyo ukeneye kubyutse? Mama Sano ati amagambo yanyu se yatuma umuntu asinzira? Ibyo mwavuze byose nabyumvise niyo mpamvu nje hano. We wagakobwa we wambabarije umwana ariko ushaka no gukomeza kumubuza amahoro no mu rugo rwe, urumva nta soni ufite? Juri aramusubiza atari ko umwana wawe yagombaga kumbabarira. Mama Sano ati wese urinde wo kubabarirwa na nyina wamubyaye ataramubabariye. Ibintu by'inda numvise sinzi niba byaba ari byo ariko uzarama kubibwiye umwana wanjye uzambona. Juri aramusubiza atari ko umwana wawe afite uburenganzira bwo kumenya yuko yanteye inda kugira ngo n'umwana azakura azi se. Mama Sano ati uwo mwana nta muntu umukeneye rero uretse wowe, nta muntu ukeneye umwuzukuru uturutse kuri wowe. Uzashaka ukundi kuntu bigenza cyangwa umugereke kuri okere numvaga muri kuvuga ariko uzarama kubibwiye Sano tuzabonana. Ikindi kandi hazagira ikibazo kiba ku rugo rwe kubera wowe. Ndakubwisa ukuri nzakoresha imbaraga zanjye zose n'ubushobozi bwanjye bwose mfite ntume wicuza ibyo bintu uzaba ukoze. Uranyumvise? Juri ati yego. Mama Sano ati sinzabigusubiriremo, reka umwana wanjye abane n'umugore we mu mahoro. Ubwo yahise agenda maze Juri ati aha ahari mfite kubyemera da, Sano si uwanjye. Yanise ati ni ibisanzwe ariko umugabo wundi biragoranye rwose ko yaba uwawe. Juri ati iyi nda rero ngiye kuyikuramo. Yanise ati uwo mwanzuro ariko ntabwo ari wo. Gukuramo inda ni ugushyira ubuzima bwawe mu bibazo kuko nawe hari igihe wabipfiramo cyangwa se ntuzigire wongera kubyara. Juri ati ntabwo ari ubwa mbere ariko naba nyikuyemo, iyi ngiyi yaba ari inda ntazi umubare wayo naba ngiye gukuramo. Nyagasani Yanise ati ndabizi yego nyine kubera ko Kelly yarabimbwiye, gusa nyine wabona iyo ugiye gukuramo ari wo mwana wa nyuma wari ugiye kubyara ube Imana yari yarakugeneye. Juri ati nese uragira ngo nzamubyara atagira se? Yanise ati nese ise ntabwo ari Kelly, niyo kandi yaba atari we uzabyigumanire. Juri ati ariko njyewe ntago nabyara umwana ngo muhese utari uwa nyawe, reka niryamire ikizaba kizabe. Ubushuti budafite uburyarya wankunze naho ntayandi mahitamo ufite. Ubwo tugarutse kuri Iriza yicaye mu cyumba ku buriri, Mika ubwo araza maze Iriza akamubaza ati Mika ko wari watinze ngwino turyame. Mika aramusubiza ati wihangane ntago nararana nawe ahubwo ndirarana, nugira ikibazo uze kumpamagara cyangwa se uhamagara umugabo wawe. Iriza ati sawa nta kibazo genda. Mika ati urare neza madamu Sano. Ubwo Mika yarasohotse agenda acungacunga, aragenda yinjira mu cyumba cya Sano yegekaho, arangije ahita akora mu myenda yari yambaye, akuramo agashashi kamwe mutwe yahawe na mama Iriza, kaba ari agashashi karimo udufu maze agenda dutera mu cyumba hose, ashyira no munsi y'umusego Sano aryamaho. Ubwo Sano ako kanya yahise yinjira maze ati Mika urakora iki mu cyumba cyanjye? Mika ubwo yahise yikanga maze ati wihangane Sano nyine nyuze hano mbona hararangaye hatanashashe nuko ndaza nyine mpita nkusasira, ndanabizi ko ibyo bikorwa n'umugore ariko nyine umugore wawe ntabwo abona. Sano ati ngwiki uburiri bwanjye ntabwo bwari bushashe se? Mika ati cyane rwose ujye wihangana nuko urusase pe. Sano atoke nta kibazo ngaho genda. Ubwo Mika aramubwira ati sawa urare neza maze ahita agenda. Sano yasigaye mu rungabanga bavuga ati gute se nibagiwe gusasa. Sano ubwo yahinduye imyenda maze araryama, hashira umwanya munini gusinzira byanze, akagumya ahindukira akanya ku kandi
arangije ugahita abyuka areba ku isaha, nuko aravuga ati amasaha 2 yose arashize nasinzira, ubu se ninjye gusa wabuze ibitotsira? Sano arasohoka gake gake maze aragenda yinjira mu cyumba cya Iriza, nuko aramubwira ati iri wasinziriye? Iriza ati hoya. Ubwo yahise yicara maze ati wese urinde? Sano ati ubundi se ijwi ryanjye ntago urizi? Nawe ubwo yicara ku buriri bwe maze ati kuki utigeze usinzira Iriza? Iriza ati nabuze ibitotsi pe. Sano ati byagenze gute se ko nanjye nabibuze? Hari ikintu uri gutekereza? Iriza ati ntekereza iki se? Sano ati niba utari gutekereza se ubwo niki cyakubujije ibitotsi? Reka tube tuganira nyine wenda ibitotsi biraza. Iriza ati wambwiye impamvu udakunda mama wawe se? Sano ati nakubwiye ko ibyo ngibyo ari ubuzima bwanjye bwite, atari ngombwa yuko ubimenya. Iriza ati ariko turabana, ngomba kumenya ibyawe byose. Na mushiki wawe yatunguwe no kumva rwose mbimubaza, yibaza ukuntu tubana nkaba nazi igituma rwose udakunda mama wawe, anatungurwa no kumva nazi ibya divorce y'ababyeyi bawe. Sano ati nese papa yavuze ko yagukunze, ntiyavuga yuko yahanye divorce na mama? Iriza ati ibyo ntago nabyitayeho pe, ariko nyine mbwira impamvu udakunda umuntu wakubyaye. Sano ati ibyo rwose ntacyo bikurebaho iri, jya umenya ibyawe, ibyanjye ubireke. Iriza ati nta mpamvu yo kuguhatiriza nyine kumbwira ibyo udashaka, n'ubundi ntacyo ndi cyo kuri wowe, nawe ntacyo uri cyo kuri njyewe, ku buryo n'ubundi tubwirana ubuzima bwacu. Kaniryamire ngize n'ibitotsi. Iriza ugahita aryama. Sano agoma yicaye aho ngaho mu cyumba cya Iriza. Neza neza Sano yanga gusubira mu cyumba cye, ahita aryama aho ngaho. wanyeretse ubushuti budafite uburyarya, wankunze naho ntayandi mahitamo ufite. Bwarakeye mu gitondo, Mika araza mu cyumba cya Iriza. Yinjiye abona bararanye ku buriri bumwe maze ahita yishima akoma amashyi. Ako kanya akimara gukoma amashyi Sano ahita akanguka. Sano ubwo yatunguwe no kubona yararanye na Iriza maze ati wese kuri gusakuzaho ngo bigenze gute Mika? Mika ati bwa mbere na mbere mwararanye nk'umugore n'umugabo, ndabyishimiye. Sano ati ngo iki? Twararanye nk'umugore n'umugabo? Wapi, twararanye bisanzwe nta by'umugore n'umugabo. Mika ati nta kibazo, mupfa kuba mwararanye. Muri salo hari umushyitsi wazindukiye hano, yategereje yuko mubyuka. Sano ati umushyitsi bwoko ki se kandi? Reka nze murebe. Sano bwahita asohoka. Iriza kandi ubwo nawe ahita abyuka maze ati Mika ni ibiki numvise? Ngo Sano yaraye hano ngo twararanye? Mika ati nari mbizi rwose ko uri kutwumva wicecekeye, ibaze ko mwararanye hano mu cyumba kimwe. Iriza ati turarana se kubera iki? Ndibuka yuko nari nabuze ibitotsi akaza nyine nawe yabibuze, akavuga ngo nyine tuganire, nkamubaza ibya nyina akanga kubimbwira, nkahita nivumbura nkaryama. Mika ati nawe ahita aguma hano rero murararana, uzi ukuntu mwasaga neza muryamye, ubundi rwose nimwe abantu ba mbere nabonye baberanye muri iyi si. Iriza ati kandi Mika ukunda kurota, kandi inzozi zose burya ntago zijya ziba impamo. Mika ati okay uretse sha tuzabireba. Muri salo hari umushyitsi rero ugenda umusuhuze. Iriza ati reka mbanze niborose nanahindura imyenda. Tugarutse ubwo muri salo, Sano yarahageze maze asanga ni Lucas waje. Sano ati se bite ko utakiryama mani? Usigaye ubyuka utekereza kuza hano? Lucas ati nje kureba nyine wa mugore wawe mwiza ko ameze neza, cyangwa se niba ya mategeko yawe ataramwishe. Sano ati ariko rero rwose abantu mukunda kwiyenza pe, nk'ubu ngubu koko wakumva uvuga ngo uzanywe no kureba umugore wanjye, yatekereza iki? Hagati aho ariko nyine dusigaye tubanye neza, nta mategeko agihari. Lucas ati ubundi se wigiraga ibiki mani? Erega kuba warize amategeko ntibivuze ko ugomba kuyashyiriraho abantu, kuko rwose ukibikora biba byamaze gupfa, nayo wize ntacyo aba kikumariye. Hagati aho ariko sinabyemera atari Iriza ubimbwiye. Sano ati sharuka uri kunyiyenzaho pe. Lucas ati ese mani bite ko wagira ngo warakunze?
Sana ati nkunda se nkunda iki? Ngaho ibaze yagize nk'umuntu wo mu muryango umenye yuko uba waje ahangaha kureba Iriza. Iriza ugahita aza ari kumwe na Mika. Maze ati uwo mushyitsi se kandi ninde? Lucas ati urumva ari ndetse nyine wakuzindukira hano aje kukureba. Iriza ati Luka ni wowe? Ejo ntabwo wigeze uza, nibajije ikintu cyabaye. Lucas ati noneho wari wankumbuye. Iriza ati cyane rwose. Ahubwo se urihe ngo nkusuhuze? Enda mfata sha. Lucas ugamutega ikiganza. Maze ati ikiganza ntabwo gihagije. Yahise amuhobera maze aranamuterura. Iriza ubona yuko nabyishimiye maze ati sinari mperutse guterurwa. Ubwo Lucas ati ndahari rwose ngo njye mbikora. None se kutampamagaye? Sana ati mwavuze menshi, muze tujye ku meza dufate ibya mu gitondo. Lucas ati si ngombwa. Hari ahantu nzi bategura ibya mu gitondo bimeze neza. Njyewe niho nkunda kujya. Ni nayo mpamvu nari nzindukiye ahangaha kugira ngo ntware nyine Iriza tujyaniyo. Ubwo Iriza ati nkunda yuko utekereza neza rata rwose Luka. Reka tugende kandi urahita unshakira n'ahandi hantu nyine heza unembereza. Kubera ko rwose kwirirwa ahangaha birandambiye. Tugende. Sana ati kutari wambwiye se ko ushaka gutembera? Reka nsubike akazi nari mfite uno munsi maze nze nkujyane. Si ngombwa yuko Lucas akujyana. Iriza ati oya, genda ukorera amafaranga inzara itazatwica. Sana atariko amafaranga arahari. Si ngombwa ndi, kandi nyine kudakora umunsi umwe si ikibazo. Lucas ati jya gukora akazi Sano. Ntugire ikibazo rwose Iriza araba ameze neza rwose ari kumwe nanjye. Nta kibazo araza kugira. Iriza ati rega niyo nagira ikibazo ntacyo byaba bimubwiye, kuko n'ubundi nagaba nyitayeho. Reka twigendere. Lucas ugamufasha akaboko maze ati mwirirwe neza, muze no kugira akazi keza naho ku mugoroba. Bahita bagenda. Ubwo Sano yasigaye avuga ati ariko rero njyewe sinumva ukuntu umuntu aza agatwara umugore w'abandi akamusohokana ngo anamutembereze. Ibyo bintu koko birakwiye Mika? Mika ati ntabwo bikwiye nyine, ahubwo bivuze ko nyine hagati yabo harimo ikintu. Sana tushatse kuvuga iki? Igiki se kiri hagati yabo? Mika ati nyine ni ikintu, ariko nyine nanjye sinkizi. None se urumva ko ari ibintu bisanzwe ko umugore yanga gutemberezwa n'umugabo we hakemera undi muntu? Sana ati Iriza ashaka kundwaza umutwe pe. Yitwara kuriya kubera yuko ngo tudakundana. Ntabwo dukundana, ariko nyine turi umugore n'umugabo. Mfite uburenganzira bwo kumubuza gukora icyo nashaka. Mika ati umva nkubwire rero ikintu cyiza, we bakurikire maze nawe ugende mwirirwane. Sano ati icyo gitekerezo cyari cyo, ariko sindi umuntu wo kwirukanka inyuma y'abantu. Bajya iyo bashaka, nanashaka mutware burundu. Ubundi gute nahomba 100,000 by'umukiriya kubera kwirukanka inyuma y'umugore ntakunda? Kanikarabire nigire mu kazi. Mika ati nta gusura afata ibya mu gitondo. Sana ati negereza ndaje. Ubwo Sano yahise agenda maze Mika ati igihe se ubu ngubu si iki ngikira. Ubwo umukobwa nta kindi yakoze, aragenda maze agafata twadufu yahawe na mama wa Iriza maze ugashyira mu cyo kunywa cya Sano. Nuko ati nijoro wagiye kurara mu cyumba cye, none reka turebe ikiri bube nunywa kuri kino cyayi nkushyiriyemo. Bisa naho rwose uyu muti urimo gukora. Reka mpamagare mama Iriza mubwire rwose yohereza ibyatsi byinshi, ubundi ndebe yuko urwango rutazagenda. Nyagasani. Bamwe baraza kunyunguza, abandi baka. Amasaha ubwo yakomeje gucaho, maze kandi gutugaruka kuri Iriza ari kumwe na Lucas. Bari bishimye rwose bameze neza bari gutembera ahantu hatandukanye. Bageze aho baricara maze Iriza ati ndikumva bisa nkaho rwose amasaha yagiye. Lucas ati se ubu uri kubyumva gute? Iriza ati rega ndabimenya. Lucas ati abantu nkamwe rero muba mwifitemo ubushobozi butangaje. Njyewe sinareba byibura ngo ngereranye, ariko wewe ubyiyumvamo. Iriza ati ntago Imana yakwima byose. Lucas ati nta kintu Imana rwose yakwimye pe. Kandi buriya nibyo ubona yuko yakwambuye,
izabigusubiza. Iriza tushatse kuvuga iki? Lucas ati uzongera urebe kandi rwose urabikwiriye. Reba ukuntu uba wishimiye gutembera kandi utari kureba naho uri gutemberera. Iriza ati mba mbireba kuko amaso y'umutima yarareba. Sinabibona neza ariko nyine mba nizera ko ndi kubireba. Iyo ndi ahantu habi cyangwa se ndi kumwe nyine n'umuntu utari umuntu mwiza, hari ukuntu nyine mba ndimo ndabikurura muri njyewe nkabona n'umwijima mwinshi. Naho naba ndi ahantu heza cyangwa ndi kumwe n'umuntu mwiza nkabona nyine hari ukuntu ndimo ndabona umucyo. Lucas ati biratangaje pe, ariko hari ikintu ntasobanukiwe. Umuntu mubi n'umuntu mwiza ushatse kuvuga iki? Iriza ati nyine wenda sinzi niba umuntu aba atagaragara neza, ariko nk'iyo ndi ahantu nyine wa mukobwa Julie ari, mba numva wagira ngo ndi mu mwijima nkabona n'amaso yanjye y'umutima ntabwo ari gukora neza. Lucas ati wabona nyine ari uko wenda nta cyiza umuziho, ariko se Julie hari ikibazo mufitanye? Iriza ati yego kirahari kandi gikomeye cyane. Yambabarije umugabo. Lucas ati gute yakubabarije umugabo se kandi mudakundana? Iriza ati umugabo tudakundana ariko yemeye kumfasha abana nanjye kugira ngo nyine nabana na se umbyaye. Lucas ati bisa ariko nawe na Sano musigaye mumeze neza. Iriza ati yego tumeze neza rwose cyane. Erega ni umuntu mwiza Sano, nuko nyine hari ukuntu ajya ashaka nyine kwigira umuntu mubi. Lucas ati ndumva n'urukundo ruzaza. Iriza ati Imana nibiha umugisha. Luka kumenera ibanga ryanjye se? Lucas ati yego nta kibazo. Iriza ati wari uzi ko nishimye cyane mba numva amaso yanjye ameze nk'ashatse kureba nyagasani. Lucas ati bibaho kenshi se burya? Iriza ati ntago ari kenshi kuko ntabwo bijya bikunda kubaho ko nishima cyane, nyine nishima biringaniye, gusa ariko ejo byabayeho. Ejo narishimye cyane ariko nyine naranababaye pe. Ejo Sano yagiye guhura na Julie numva birandakaje. Ntabwo numvaga nyine ukuntu yajya guhura n'umuntu wamubabaje, maze ubwo nigira nk'ufite ikibazo cy'ihungabana nasakuza cyane, mvuga amagambo menshi cyane abaho n'atabaho, maze Sano arahangayika asubika gahunda ze zose yaragiyemo. Rero narishimye cyane icyo gihe, numva amaso yanjye agiye kureba, ariko narababaye cyane kubera yuko nyine namubeshye. Lucas ati mu by'ukuri ndumva urugo rwanyu ruhoramo udushya gusa, ariko aramutse abimenye ntago yakubabarira. Sano yanga umuntu umubeshya, niyo agiye kuburanira umukiriya akumva niwe uri mu makosa, niyo haba hari ingingo nka 800 zimurengera ahita abireka. Naramuka abimenye ntago rwose azakubabarira. Iriza ati ntago azabimenya, ni njye nawe na Mika gusa tubizi. Lucas ati se uba wumva nyine ari nk'iki wifuza kubona, nyine nk'ikintu ufitiye amatsiko? Iriza ati nyine si ikintu ahubwo ni umuntu. Mbere nari mfite amatsiko yo kuzareba nyine ababyeyi banjye ndetse n'inshuti yanjye magara mfite, nanumva nyine nifuza kureba ukuntu nyine amazu asigaye ameze n'ibindi bintu byinshi, ariko ubu ngubu sinyibifitiye amatsiko. Umuntu ubu ngubu ushaka kureba wenyine ni Sano. Yagasemi. Lucas ati Sano? Kubera iki Sano se? Konzi yuko mutumvikana, kuki ari we wifuza kureba? Iriza ati nshaka nyine kureba umusore mwiza wemeye kubana nanjye atanzi ari ubwa mbere mbonye. Nkareba umusore mwiza duhora duterana amagambo kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Lucas aramusubiza ati si ngombwa rwose ko wamugirira amatsiko kubera yuko nta kidasanzwe cye, ni umwiyemezi gusura aho ngaho. Iriza ati rero uwo mwiyemezi nshaka kumubona. Sineze kumubona ndi ku isi, ahubwo nzamubonere no mu bundi buzima, ariko nshaka kuzafungura amaso yanjye ari we ndi kubona imbere yanjye. Lucas ati bisa nkaho ariko twaje hano kugira ngo tuganire kuri Sano gusa, nta nubwo nshimiye ko nagutembereje. Iriza ati wakoze cyane pe, ahubwo se wanjyanyeho mama wa Sano aba ko nshaka kubonana nawe? Lucas ati iri nakubeshye, ibyo bintu ntabwo Sano rwose arabyishimira. Iriza ati ntacyo njye bimbwiye pe, yanze kugira ikintu ambwira, reka njye kwirebera nyina maze ambwire byose. Ikindi kandi ntabwo Sano arabimenya kubera yuko nyine biraguma hagati yacu njye nawe. Lucas atoke nta kibazo reka tugende.
bihuse cyane ubwo bahise burira imodoka maze baragenda berekeza kwa mama Sano, ari nako kandi bagenda baganira inzira yose. Kikoze cyose kubwira nta kigo kinze yonyeretse ubushuti budafite uburyarya wankunze nkaho nayandi mahita mufite amasaha ubwo yaciyeho maze tugaruka kuri Sano ahantu yari yicaye, byasaga nkaho adahuze cyane nuko Rinka araza. Rinka ati bite se kuri kure cyane musore mwiza? Yahise ubwo yicara maze Sano aramubwira ati ni sawa mukobwa mwiza we, umeze gute se? Rinka ati meze neza, mbonye nta kazi mfite ndavuganira reka nze nkurebe, none ndabona nawe ari uko nta kazi ufite. Sano ati narindi kumwe nyine n'umukiriya, ariko kuvugana nawe nyine biranze kubera yuko ndumva njagaraye cyane mu mutwe, n'ibitekerezo byanjye ntago rwose biri gukora neza. Yagasani Rinka ati hari ikibazo se waba wagize? Sano ati simbizi nyine ukuntu umeze pe, nijoro naryamye gusinzira biranga, biba ngombwa yuko nyine mpindura icyumba, none no gukora byanze. Rinka ati naringize ngo nuko ukumbuye umugore wawe, ariko niba nyine wanabuze ibitotsi muri kumwe bivuze ko hari ikindi kibazo ufite. Sano ati sha ndumva nukuri mbangamiwe pe, menya ngomba kujya kureba umuganga. Rinka ati Sano hari ibintu by'imiti y'ibyatsi waba wanyweye? Sano atari ko Rinka uko ubizi koko naho byari bingejeje kuko urumva nakongera kubitinyuka, ese ubundi kuki ntabitekereje kandi ukuntu ndimo kwiyumva neza bimeze nk'ukuntu cyagiye byari bimeze. Rinka ati tekereza nyine neza, ntabwo baba bagutekeye ubwo nk'ibiryo birimo ibirungo by'ibisereri cyangwa nyine ngo baguhe ibyayi birimo bya byatsi. Sano ati oya. Rinka ati nese hari ikibazo ufitanye n'umugore wawe? Sano ati umugore wanjye se twaba tugirana ikihe kibazo ko ari marayika wigendera? Rinka ati ese ari kumwe na Lucas bakora iki? Sano ati Lucas wababonye hese bakora iki nyine? Rinka ati ntabwo nababonye, ariko nyine yanise aramamagaye ambwira ko bajyanye mu rugo nyine kureba mama. Sano bwahita yisararanga maze ati mana yanjye kuko iriza nzakugirene, nako sinakurenganya ni Lucas wagushutsa kujyanayo. Ubwo Sano yarahagurutse maze ati Rinka nkeneye kugenda nonaha. Rinka ati tuza Sano, ndabizi urarakaye nyine kubera ko iriza agiye guhura na mama, ariko bareke wenda iriza afite nyine amatsiko yo kubona nyirabukwe, kandi nyine na mama afite ayo matsiko rwose yo kubona umukazana we. Sano ati ibyo by'abakazana na ba nyirabukwe rwose ntabihari Rinka, umuntu ntakeneye mu buzima bwanjye, nta n'icyo agomba gukora mu buzima rwose bw'umugore wanjye. Buretse gato ndaje mbonane na kiriya kinazi ngo ni Lucas kihaye kwigira inshuti ku mugore wanjye, none reba kimujyanye no kuri uriya mugore n'ukuri pe. Yagasani ubwo Sano ahita agenda arakaye. Rinka asigara avuga ati se Sano afite ikihe kibazo mu by'ukuri? Ubu se ngiwe ndebe ko ibintu byose bimeze neza, reka njyeyo. Namenye ko ntako bisa kugira inshuti magara, ntiwakwiyumvisha ko mba niyumva iyo turi kumwe. Ubwo haciyeho umwanya twagarutse kuri Lucas na Iriza, bari bageze kwa mama Sano kare bari kuganira rwose, bari yuko mama Sano yanamwishimiye cyane. Mama Sano ati umuhungu wanjye rwose ndabona yarahisemo neza pe, nari nzi yuko yakunyangishije, sinatekerezaga ko waza hano rwose pe. Lucas ati Sano abashaka yuko nyine abari hafi ye bose batagukunda, ariko nyine uyu Iriza yasanze nta mpamvu yo kwanga umuntu utaramukoshereje. Ubwo Iriza ati mu gihe ariko umuntu ntacyo mupfa, nta mpamvu yo kugendera mu kigare pe cyangwa se kuri mu nyangiri ngo nkwange kubera ko umugabo wanjye ngo atagukunda. Hagati aho ariko nshaka yuko tuganira gato twenyine niba nta kintu bigutwaye. Mama Sano ati hari ikibazo se? Nta kibazo rwose mwana wanjye. Lucas atoke none reka njye mbe ngiye hanze mbaha akanya mwe muganira, ubwo nimusoza murambwira. Iri wibuke ko ngomba kugucyura hakiri kare. Lucas ahita asohoka. Mama Sano ati ngambwira rwose icyo ushaka yuko tuganiraho. Iriza ati nubwo Sano ari umugabo wanjye, ariko yanze kumpa impamvu atagukunda.
nagerageje kumubaza rwose icyo mupfa aranga, araruca ararumira. Na papa we nagerageje nyine kumubaza ariko ntiyagira ikintu abimbwiraho. Niyo mpamvu nyine nshaka kuba nabikwibariza. Mama Sano ati rero papa Sano nta kintu yari kukubwira kubera yuko nawe urabizi nta mahoro y'umunyabyaha. Nawe ubwo aba afite ubwoba bwo gusubiramo inkuru z'imimbano. Naho Sano we biratangaje nyine kuba atarabikubwiye. Ahari ari kumenya ari uko aba adashaka yuko buri muntu wese amenya ibyo nyina yakoze. Gusa ariko ikintu kibabaje nuko nyine mu byo banshinja byose nta na kimwe nakoze. Iriza ati nese byagenze gute? Mama Sano ati mu myaka itari mike ishize nari mbanye neza n'umugabo wanjye rwose ari papa Sano, n'abana bacu bataraba bakuru cyane. Bitunguranye rero natangiye kubona amafaranga twabaga twabitse nge n'umugabo agenda gake gakeya. Nabaza umugabo akanshishikisha neza akanshisha hirya. Ndatuza ndavuga ni cyangombwa nuko naburara n'abana nyine bakaba biga. Ubwo umugabo cyangwa se papa Sano yatangiye kujya ataha atinze cyangwa se ntanatahe. Nabwo namubaza akanshishikisha akancisha hirya. Ibyo bintu yaragiye abigira umuco maze numva ndarambiwe. Ndangije ubwo niyemeza kuba namukurikira umunsi umwe. Mukurikiye mbona agiye muri hoteli, mbona huye n'agakobwa maze bajyana mu cyumba. Ubwo nyine nawe urabyumva nta kindi cyabaye. Nyagasani, Iriza ati nyine yagucaga inyuma kuko nta kindi cyahuriza umugabo wubatse n'umukobwa mu cyumba cya hoteli. Mama Sano ati cyane rwose. Narihanganye nigira nkaho rwose ntabibonye, ariko nyine nkomeza kujya mukurikira nkabona ahura n'abandi bagabo nyine baganira iby'abagore babo bashaje ngo nuko n'abakobwa batungwa ari bo bazi gukora akazi. Uko nakomezaga kandi kugenda nkomeza kumukurikira, yagendaga ahura n'abandi bakobwa bagiye batandukanye abasohokana mu mahoteli ahenze. Ibyo ngibyo nabireba rwose nkumva biransajije. Hari agakobwa bakundaga guhura cyane rero nako natangiye kugakurikirana ngo menye ibyako, maze nsanga ku gakobwa gakora muri banki. Hari n'umunsi nigeze kwinjira muri ofisi ye aho akora mutunguye maze ninjira nakomanze. Ubwo nkubitwa n'inkuba nsanze ibintu byakomeye. Ariko nyuma y'ibyo byose iyo nageragezaga kuba navuga yashakaga kunkubita maze bigatuma nuza. Iriza ati ibyo se byabaga abana barihe? Mama Sano ati abana bose rero bize muri Uganda, urumva yuko banabagayo. Nyimara kubona ibyo ngibyo rero numvaga nyine ndemerewe cyane. Ndavuga ndireka nigire ku Gisenyi kuruhura mu mutwe. Ubwo mbibwiye umugabo maze abyumva vuba, amana amafaranga atabarika ngo ni ingende. Naragiye maze hashize nk'iminsi 3 umuturanyi wacu aramamagara arambwira ati ese uyu mukobwa mpora mbona mu rugo rwawe aba hakora iki? Numvise ndakaye impita ntaha. Ngezeyo nsanga urugo rwanjye rwabaye urw'uwo mukobwa, nsanga bararyamanye mu buriri bwacu. Ubwo mu kugira umujinya nahise nkubita uwo mukobwa maze mu kumukubita banteraniraho. We n'umugabo papa Sano barankubita ku buryo namaze n'igihe ntabyuka. Umugabo kandi ubwo yarambwiye ngo nzibeshye mbibwira abana. Ubwo kuva uwo munsi byahise bijya ku mugaragaro. Noneho akageza n'uwo mukobwa mu rugo nanjye mari, bagakora ibyo bashaka byose ndaho ngaho. Barangiza umukozi wabo neza neza nkabatekera bakarya, bamara guhaga bakahita bajya kuryama. Narihanganye bigeze aho ngaho biranga. Ndamubwira nti nshaka divorce byibuza ukundane n'uwo mukobwa ushaka niba nagikwiye kuba umugore wawe. Ubwo yarabyanze ariko nari namaramaje bite nangize ikirego cya divorce. Ubwo umugabo aranyicaza arambwira ati uzibeshye uvuge yuko naguciye inyuma, bazamara kuduha divorce mite nkwica. Nyagasani, Iriza ati mbega umugabo mubi, yarari mu makosa ariko kandi akanagutera ubwoba. Mama Sano ati buriya rero umuntu nakubwira ko abagabo babi babaho ujye wemera. Yemeye ko tuzasaba divorce ariko kandi ngo akavuga ko ari njye wamuciye inyuma. Ngo noneho nanjye imbere y'urukiko nkabyemera, arambwira ngo ninabikora gutya zanyica nabi, ngo ndetse n'umuryango wanjye wose awubabaze. Nyine yambwiye ibintu byinshi cyane bibingwa zankora ninabyemera. Nuko nyine nanjye ubwo ngira ubwoba, nemera kwishyiraho ibyo yambwiraga byose. Ndavuga naho kugira ngo nyine azanyice sinzabone n'abana banjye bakura, napfa kwemera ibyo ntakoze. Ubwo twagiye imbere y'urukiko maze avuga inkuru yose z'ukuntu ngo namuciye inyuma. Nanjye nubwo bwinshi ndabyemera ndavuga ni
ibyo nshinja nibyo rwose. Baduhaye divorce maze ubwo nkomeza ukwanjye nawe akomeza ukwe, ariko ubwo kuva uwo munsi abana banjye baragenda baranyanga, bose banyangira ko naciye papa wabo inyuma. Iriza ati ese kuki utabibabwiye uko byagenze byose? Mama Sano ati yarambujije, rega nanjye ndavuga ni nta kundi kanicecekere, sinshaka gupfa. Iriza ati mbega umugabo mbabaje, ukuntu aba yigize se umuntu mwiza kandi yarangije ubuzima bwawe. Mama Sano ati nubwo nyine nkubwiye iyo nkuru, ni we muntu wa mbere nyibwiye, rero ndakwinginze unsezeranye ko ubwo atarakomeza kuvuga. Lucas araza maze ati ndabizi rega iby'ingenzi mwabivuze, iri reka tugende umugabo wawe rwose atarakara. Mama Sano ati nimugende rwose atamenya yuko mwanaje hano, reka nze bageze ku irembo. Bahise basohoka maze bageze hanze, ako kanya imodoka ya Sano nayo ihita iparika. Sano avamo yarakaye arimo gutuka Lucas ati Lucas wambwawe, ninde wakubwiye ko kuba nkureka ukanjyanira umugore bivuze ko ugomba kujya umujyana aho ushatse hose? Nyagasani ubwo Sano yihuse cyane n'imbaraga nyinshi yahise amukubita ingumi nziza mu nda. Ubwo kubera ko Iriza batareba ntago amenya ngo ninde ukubise undi, ahubwo ahita avuga ati Sano umeze neza? Mama Sano ati yega ameze neza, kubera ko icyari kimuzanye rwose aragikoze. Nta soni koko Sano ugakubita umuntu mungana koko? Urabona uyu nguyu ari umwana wo gukubitwa? Sano ati namaze, ntukagire ijambo uvuga kandi imbere yanjye wowe. Jya wakira ko haniwe amakosa wakoze, ureke kwikurura ku mugore wanjye umushyiramo iyo myumvire mibi yawe. Iriza ati se wajya ushinja umuntu wabanje no kumva inkuru yose? Sano ati inkuru numva se ntazi ni iyihe? Utekereza ko ndusha kumenya si iyo nkuru? Irinda kwinginze Lucas yigushuka cyangwa se ngo wishinguye umugore. Iriza ati ariko wowe wita umugore ni nyoko wakubyaye. Yemeye no atarabivuga. Mama Sano ahita amuca mu ijambo ati iri wikivunere gumubwira. Iriza ati n'ubundi rega yumva nabi, Luka ntwara unjyane mu rugo. Nyagasani ubwo Sano yahise amufata maze ati ninjye uragutwara. Iriza ati ntabyo nkeneye rwose, nta n'imodoka yawe nshaka kujyamo. Luka arata twigendere. Lucas aramufata maze Sano ati iri ninjye mugabo wawe. Iriza ati ndakwanga. Nyagasani ubwo Iriza wari warakaye cyane, Lucas yaramutwaye. Sano asigara ababaye cyane ubona yuko acitse intege maze arangije ahita ikise cyaba ari cyo gihe cyo kugira ngo Sano amenye ukuri kose ku nkuru ya mama we washyizweho ibyaha na papa yo kubw'iterabwoba yamuteye. Hanyuma se uyu Lucas winjiye mu mubano w'umugore n'umugabo biraza kugenda uti? Ibuka kudusangiza ukuntu uri kubyumva muri comment aho ngaho hasi. Wibuke kandi gukanda kuri buto ya like na subscribe hanga kuri no channel niba bwa mbere ugeze ahangaha. Nanakomeza kubashimira rwose uburyo mukomeza gutanga ibitekerezo byanyu muri comment. Imana ibahe umugisha. Nge mukomeza kubana kandi umunsi ku munsi. Nitwa Alpha Sam, urabizi yuko mbakunda cyane. Reka dusubire mu zindi episode zikurikira tumenye ibiza gukurikiraho. Make sure subscribe. I love you all guys. Thank you. Wanyeretse ubushuti budafite uburyarya, wankunze naho ntayandi mahitamo ufite, ubu noneho namenye ko ntako bisa kugira inshuti magara. Ntiwakwiyumvisha ko mba niyumva nk'iyo turi kumwe. Hari nk'abaza bagamije kungusha, hari nk'abaza bagenzwa no kuvuga gusa. Wowe ntugire ishyari ry'ibyo maze kugeraho. Wowe ndanagushimira byimazeyo, mvuga ibyiza wanyeretse, ubushuti budafite uburyarya, wankunze naho ntayandi mahitamo ufite, ubu noneho namenye ko ntako bisa kugira inshuti magara.
wakwiyumvisha ko mba niyumva nk'iyo turi kumwe. Uranyibaza inshuti igihe hose iba yumva mwajyana. Ibaza inshuti gikoze cyose ikubwira nta kigukinze. Wanyeretse ubushuti budafite uburyarya. Wankunze nkaho ntayandi mahitamo ufite. Ubu noneho maze kumenya ko ntako bisa kugira inshuti magara. Ntiwakwiyumvisha ko mba niyumva nk'iyo turi kumwe.